Yes, inda gusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tukikomereza kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu reka tugerageze tubasabe muduhe izo subscribe noneho nundasoza ugaho ku ruhande haba hari inzogera noneho uyikandeho kugira ngo ujye ubasha kubonera makuru ku gihe iyo tayikanzeho uyabona abandi bamaze kuyajagajaga kera ndetse bamaze no kuyidagaduramo nawe rero fati ya mbere mu guhita ukanda aho ngaho ku nzogera twigendere reka tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tubanze turebe impamvu ki batangaje yuko umwanzi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wa mbere ngo uyu munsi ni umushinwa babikuye ku Muruhame noneho ubu umwanya wa mbere bawuhaye umushinwa ese byagenze gute kubera iki bemeje yuko umushinwa ari buza ku mwanya wa mbere ibi byose ndaje mukanya mbikuramburire mbere yuko twinjira yenda muri aya makuru reka nze mbanze mpikaze abantu bose bagiye kubana natwe muri aya makuru mushobora kuba muri mu Buhinde cyangwa muri Oman cyangwa Dubai cyangwa Qatar aho hose ni mu bihugu by'Abarabu ariko cyane cyane ubumva ururimi rw'Ikinyarwanda niwe cyane cyane aya makuru ari kureba yewe ushobora no kuba uri n'umurundi nabwo wumva ururimi tuvuga nawe rwose aya makuru arakureba aho wabuherereye hose niba uri muri Ghana Nigeria Maroc cyangwa se muri Misiri Egypt birashoboka shobara no kuba yewe uri no muri Saudi Arabia yaho hose hari abantu bagiye gushaka yutuzi namwe mukaba ariho muri tubahaye ikaze reka tuyarambure tumanze turibe no kubera iki Pentagon ya ivuyeyo ikavuga yuko mu cyegeranyo cyangwa mu gushakisha kwayo imaze kubona yuko umushinwa ubu ngubu ari ufata umwanya wa mbere mu bantu mbega bavuga babanzi bayo ndetse cyane cyane bakomeza kugenda kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagamije kuyihemukira cyangwa kuyisubiza hasi cyane ibi ngibi bivuyeyo byatangajwe na Minister of Defense uyu nguyu Minister of Defense wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse yaje no kunganirwa nanone na Anthony Blinken bose bagiye basa naho bari waganiriye kuri ibi kuri kino kintu ndetse bavuga yuko ubu ngubu umwanya wari uwa mbere umwanya wa mbere kubanzi ba Amerika yari umurusi ariko uyu mwanya bawumukuyeho bamushira ku wa kabiri baravuga tubu wa mbere mu byo tumaze kubona no kuneka kwacu no gukurikirana iby'abashinwa bakora ubu ngubu nibo bantu ba mbere babanzi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi Amerika igiye gukora ibishoboka byose ikagerageza kubirinda mu buryo bugaragarira buri kimwe cyose batangiye bavuga ko buri kintu cyose Amerika ibiri gukora ndetse igerageza cyayiteza imbere byanze bikunze umushinwa akoresha ibishoboka byose kugira ngo arebe urwego umunyamerika bari kujyaho noneho ubundi umushinwa atangire nawe arebe ukuntu yashobora gukora challenge cyangwa se kuba yamucaho noneho ngo ibingibi byari twari tubimenyereye ku Burusiya Uburusiya nibwo bwasaga n'ubwari buri muri competition ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku buryo mu myaka yatambutse wabonaga yuko Uburusiya mbega bugenda buryo isata burenge cyane Amerika rimwe na rimwe na Amerika nayo ikarye isata burenge Uburusi ariko ukabona ko umwanzi wacu cyane yari umurusi icyo gihe muri mu bihe byata mu bihe bimaze mu mezi atambutse ariko kugeza ubu aho bigeze birigaragaza neza umwanzi ko ari umushinwa utinyuka akanatwibira n'abashoferi b'indege umushinwa uca hano agashaka kugerageza guhungabanya ibintu by'ubwirinzi byacu mbega security cyangwa se ibintu bishobora kuba hari icyo bifitiye akamaro abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na military forces nabo bakagerageza gusa n'abacengeramo ati dufite ingero nyinshi cyane tugenderaho ariyo mpamvu tubona select ukomeye wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari Chaina ati tugiye kubisubiramo tukagenda tubaha ingero
mwakumirwa kuko mu minsi yashize bageze gutya bakagenda bakora ikintu kitwa sensibilization aho bagenda bareba abashoferi bose bakoze muri Air Force batwara indege za leta z'umwe za Amerika za gisirikare bakajya bakora ibishoboka byose abo twamaze guha ikiruhuko batakibasha gukora noneho biba ngombwa yuko ubushinwa bubinjiramo bukagenda bubakubita propagande byo kugenda zibaha amafaranga babaha amafaranga kugira ngo babaha amafaranga menshi bagende bajye kubaha amakuru ndetse banabigishe banababwire n'amabanga amwe ya leta z'umwe za Amerika ari muri izi ndege za Air Force ati cyo nakantu gatoya tubabwiye mutari muzi ati ako ngako nakantu gatoya cyane ushobora kuboneraho ko umuntu ari aduye araduye byanze bikunze umuntu ukwanga atangirira ku kintu gitoya kugira ngo abanze arebe ukuntu washobora kumera ati twabanye nabi n'Uburusiya ndetse tunekana ndetse nabo batuneka ariko ntabwo bigeze bakora ibintu byo bubwa nk'ibyo ati ntabwo bigeze babasha kuvuga ngo bari kutwibira abashoferi cyangwa twe turi kubibira abantu babo oya washoboraga kuza muri Amerika twagomba kumuha akazi kandi afite recommendation yavuye mu gihugu cy'iwabo kimwe nk'uko na Amerika n'Uburusiya nabwo butigeze nabwo bubasha kuba bwakora ibintu nk'ibyo ngivyo ati si ibyo gusa iyo dukoze hypersonic y'urwego rwo hejuru ku mbunda za kirimbuzi cyangwa se ku zindi mbunda ziba zifite imbaraga zifite technology ihanitse cyane umushinwa aho guhanga ijisho mu Rusiya cyangwa abandi babongereza ahubwo aba yatangiye guhanga ijisho leta z'umwe za Amerika ati ibingibi utekereza bisobanuye iki ni ukuvuga ngo nitwebwe bari kurwanya ni ukuvuga ngo nitwebwe babona nk'abantu mbega dushobora kuba twasubira hasi cyane noneho bakajya hejuru umwanya wa mbere rero impamvu twawubahaye nuko twabonye ko ubakwiriye kandi koko n'uwabyumva byose yakumva ko ari byo ntabwo ari ibyo gusa mu minsi yashize twahaye ibihano igihugu cy'Uburusiya ndetse tubafatira ibihano tumaze kubafatira ibihano Uburusiya nibwo bwakoze tumaze kubafatira ibihano Ubushinwa nibwo bwakoze ibishoboka byose byo kugira ngo babashakishirize uburyo bazajya bahererekanya amafaranga mu bindi bihugu ibi kuko nibwo bwakoze ibishoboka byose kugira ngo bakore amakarita ashoboka yose ajya kumera nka visa card z'Abanyamerika ndetse n'ibindi ntavuze byinshi byagiye bikorwa n'Ubushinwa kugira ngo bagerageze kwerekana ko byanze bikunze umunyamerika icyo ashobora gukora cyangwa icyo yaba yafatiyeho umuntu igihano bashobora kureba uburyo bwose bagikuraho kandi mu ibanga ati n'indyarya bati n'indyarya ntabwo ushobora kumenya ukuntu batekereza ariko kandi nyuma yo kugenda tureba ibintu byose twaje kubona yuko byanze bikunze abari bo banzi bacu no kuruta ibindi bihugu byose umwanya wa mbere tukaba tubaha muri ubwo buryo Anthony Blinken yavuyeyo aravuga ati buriya dushobora kuba duhanganye n'Uburusiya twibwira ko Uburusiya ari bwo bubi cyane ariko kandi hari ikindi gihugu cyo rwose mu kuba gishobora kuba cyanatugambanira yewe batashobora no kuba bahagarika umuntu waba ushaka kuza gusenya Amerika cyangwa kuyiteramo bombe akaba yaceceka kigira nk'utabizi abo n'abashinwa uyu ni Anthony Blinken natabona abashinwa atabashinwa n'indyarya nk'uko Minister of Defense yabivuze ibintu byinshi yagiye avugaho byose hafi ya byose n'ukuri niko abashinwa bagiye babikora ndibuka nabibonye mu bitangazamakuru yine Anthony Blinken ati nabibonye mu bitangazamakuru mbona leta z'umwe za Amerika cyane hano muri Pentagon ishami rishinzwe kugerageza hypersonic turabyibuka twagerageje kugerageza hypersonic inshuro ebyiri zose zifailing nta nimwe ibasha kuba yakubitwa neza nyuma naje kubona twaje kumenya amakuru yuko hano ku minara ya telefoni zitwa AY ariho bari baragiye bashiraho imashini
abashinwa zishobora kuba zabuza hypersonic bumashini bashize ku miringoti yabo bushobora kubuza hypersonic guhita iraswa cyangwa ngo igeragezwe kuko bya fairings inshuro ebyiri nyuma yuko twaje kubimenya noneho dusaba iyi sosiyete guhita ihagarika burundu kuba ikora ndetse ikanamanura n'iminara yabo nyuma yaho nibwo twaje kubikora tumaze kumenya ko ari Uburusiya ari tumaze kumenya ko ari Ubushinwa bwari inyuma ya kino gikorwa bwo kugira ngo bagerageze bananize hypersonic zacu izingizi zari zirimo kwigeragezwa noneho nyuma tumaze kubimenya nabo kandi ubwabo bari babizi noneho tubafatira ibyemezo izindi twakoresheje zose zaremeye nyuma yuko twari tumaze guhagarika irikorana buhanga ryabo ryari riri ku minara yabo rero ibyo ni bimwe mu byo dushobora kubatangariza ari nabyo bishobora ari nabyo bikwereka neza neza ku mushinwa ari we selete wa mbere w'igihugu cya leta zuzu umwe za Amerika Umurusiya akaba uwa kabiri umuceri bakaba barawumennye nta bintu byinshi ubwo ngira ngo urabyumvise uwiteka guhezagire ntuje kurendaje mu yandi makuru